Pilato n'umutegetsi we yababajwe akabambwa ku musaraba, agapfa, agahambwa, akamanuka ikuzimu mu bapfuye, akazuka ku munsi wa gatatu akajya mu ijuru, wemeye ko ubu yicaye iburyo bw'Imana Data wa twese ushobora byose, kandi ko azavayo ku mperuka y'isi gucira abakiriho n'abapfuye urubanza, kandi wemeye Umwuka Wera, wemeye ko hari itorero ryera gatolika ry'abakristo bose, n'ubumwe bw'abera, no kubabarirwa ibyaha, no kuzuka k'umubiri, n'ubugingo budashira nitumara gupfa. Ibyo byose ndabyemeye rwose. Nawe urashaka kubatizwa wemeye ibyo? Icyo nshaka. Wemeye ko uzajya wumvira ibyo Imana ishaka n'ibyo ikora, ukabigenderamo iminsi yose ukiriho? Nzagerageza, Imana ni umufasha wawe. Murakoze cyane. Muri uyu mwanya rero mube musubiye mu mwanya wabo wanyu. Mugiye kubatiza abana, abishingizi b'abana n'ababyeyi b'abana.